Byiza cyane. Reka tuvuge kuri tsunami. Ese tsunami ni iki? Tsunami iterwa n'iki? Ese yabasha kuba yakora iki? Tsunami ni ubwoko bw'ibyago bwibasira isi cyane ndetse bugatingisa nk'umutingito. Abashakashatsi bakunda gukora ubushakashatsi kuri tsunami. Tsunami ikomoka mu rurimi rw'Urujapani, bisobanura inkubi y'umuyaga. Ni inkubi y'umuyaga ibasha kwihura mu nyanja itewe n'imitingito ndetse n'ibindi byose, ikazamura amazi ikayageza hejuru metero 15 cyangwa se 18 kuzamuka, kandi ayo mazi akaba agenda ku muvuduko udasanzwe w'indege. Ibyo bikaba biterwa n'ibirunga n'imitingito n'ibibombe ndetse n'isenyuka rya barafu zo mu nyanja n'ibibuye binini bituruka mu isanzure. Icyakora 88% tsunami iterwa n'imitingito iterwa n'imyivumbagatanyo cyangwa se kwinyeganyeza kw'ibyo bitwa tectonic plate. Nk'umwaka wa 2004 mu karere ka Sumatra, Indonesia, mu nyanja y'Ubuhinde, icyago cya tsunami cyateye ibihugu 14, gishobora kuba cyatwara ubuzima bw'abantu imitwaro 2. Iyo nkubi y'umuyaga yari ifite imbaraga zingana n'ibisasu kirimbuzi 20,000 byaraswe muri Hiroshima, Japan, mu mwaka w'1945 mu ntambara y'isi ya kabiri. Ikindi kandi hariho tsunami alerts. Iyo amazi y'inyanja ameze nk'agenda akama, bishobora kuba ari nk'agasopo inyanja iba iri gutanga. Kandi mu mwaka w'2004, mu gihe habaye icyago gikomeye cyane kizwi mu mateka y'isi muri Indonesia, Sumatra, hariho inkuru y'umwana yakoze igikorwa gikomeye cyane kuko yatabaye abantu 100 mu gihe yari amaze kubona icyo kimenyetso, kuko yabonye inyanja imeze nk'ikama, hanyuma aburira abantu bari ku mwaro, maze abantu 100 barakira. Uwo mwana yitwaga Tere Smith, akaba yarakoze igikorwa cy'ubutwari, ndetse inkuru ye ikaba itazigera yibagiranwa n'umunsi wa rimwe. Umwuzure utewe na tsunami uteye ubwoba cyane, ariko mu gihe byashitse, gerageza wifate ku giti cy'ubugufi bwawe kandi ntukaje mu modoka cyangwa se mu muduga. Ambura imyenda yawe yose kugira urebe icyo cyago ko wagicika. Yari Stefano Nsengiyumva. Nimba ari bwo bwa mbere ubashe kuba wadukurikirana, basha kuba wakora subscribe, urayikinge. Amazina ni Nsengiyumva Stefan, murakaza neza kuri channel yacu ya Mugenyi TV. Nzisabirimana Moses niyo mazina yanjye. Murakoze kudukurikirana ndetse no gukurikirana ubushakashatsi bwacu.